Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amena. Gira amahoro ya Kristo umuvandimwe. Tumaze iminsi rero mu nzira y'umusaraba. Ejo twaganiriye ku ihambwa rya Yezu. Nuko rero nk'uko twabyumvise, Yezu yarapfuye, abambwa ku musaraba, awumanurwaho ajya mu mva. Haleluya! Ibyo ngibyo turabyemera. Nyamara ariko ntabwo ukwemera kwacu guhagararira aho ngaho, nta nubwo ibyiringiro byacu bihagaze mu mva ya Yezu, ahubwo ibyiringiro byacu bihagaze kuri Kristu wazutse, watsinze urupfu agatangaza izuka. Haleluya, amina. Yewe n'abatamuzi barabyemera ibyo ngibyo ko Yezu yazutse, n'abapagani n'abatarabatijwe baravuga bati Yezu yarazutse. Ni ukuvuga ngo urupfu rwa Yezu n'izuka rye birazwi, ariko twebwe nk'abamukurikiye ntabwo dukwiriye kubimenya nk'abapagani nk'abanyamahanga. Birakwiriye rero ko tugira uburyo tubyiyegereza bikaba ibyacu, iryo zuka rikaba iryacu. Haleluya! Ko twamaze kubona ko nitubaho tuzabaho muri we, ariko nidupfa tuzapfa muri we, kandi kuzuka kwacu kuzabere muri Kristu. Haleluya! Izuka rya Yezu rero dusome mu nzira y'umusaraba. Izuka rya Yezu. Ku munsi wa mbere w'imibyizi mu gitondo cya kare, abagore basubira ku mva bajyanye n'imibavu bari bateguye, nyamara basanga ibuye ryakinguwe. Ngo binjire ntibasangamo umubiri wa Nyagasani. Ayo magambo tuyasanga mu ivanjiri yanditswe na Luka, umutwe wa 24 kuva ku murongo wa mbere kugera kwa 3. Koko rero nubwo yabambwe ku musaraba agapfa agahambwa, yarazutse ni muzima ku bubasha bw'Imana. Natwe turi abanyantege nke, ariko muri we tuzagira ubugingo, twishimane nawe hamwe n'abamarayika n'abatagatifu. Dusabe. Mana, washatse yuko izuka ry'umwana wawe Yezu Kristu rishimisha abantu, turagusaba girira umubyeyi Bikira Mariya uduhe kunezerwa iteka mu ijuru, ku bwa Yezu Kristu umwami wacu. Amena. Yazutse ari muzima, muramurira ubusa, yavuze ngo muzamusanga mu Galileya. Nuko rero no mu buryo bwa kabiri ni cyo kimwe izuka, mbese muri make nta bindi bisobanuro bidasanzwe izuka turi buze kubishyiraho. Yezu yarazutse. Ibyo ngibyo n'abanyamahanga barabizi. Kuzuka rero kwa Yezu hari icyo gusobanuye mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ni ukuvuga ngo gupfa bigereranywa n'imibabaro tubamo natwe mu buzima bwacu, bya bigeragezo tugenda tubamo, kandi ariko Yezu yabwiye abe ati isi narayitsinze. Hari igihe kizagera isi batera ubwoba, ariko muzahumure ntimuzahungabane kuko isi narayitsinze. Haleluya! Nawe rero muvandimwe, Yezu arakubwira ati isi narayitsinze. Haleluya! Isi narayitsinze. Amena. Isi narayitsinze. Yezu yatsinze isi rero. Kubw'ibyo ntabwo dukwiriye kugira ubwoba nk'abatafite Imana. Reka rero dusome mu ivanjiri yanditswe na Matayo, turebe iby'iryo zuka. Wenda ntabwo turi bubyinjiremo cyane ngo tubisobanure, kuko twagiye tubisobanura, cyangwa se tuzajya n'ikindi gihe cyo kugenda tubyinjiramo cyane. Reka dusome iyi vanjiri tugerageze kuyumva. Mu ivanjiri yanditswe na Matayo, ni ukuvuga ngo abanditsi bose uko ari 4 iyi vanjiri bayihuriraho y'izuka rya Yezu. Wenda ugasanga hari amagambo amwe n'amwe adahura neza, ariko kandi ukuri kurimo nuko Yezu yazutse. Bagiye mu mva, bagiye kumva, bagiye kumureba basanga atakiri mu mva, yazutse. Haleluya! Ubwo rero tugiye gusoma mu ivanjiri yanditswe na Matayo, umutwe wa 28 kuva ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa 15. Isabato irangiye ku wa mbere wayo mu museso, Mariya Madalena na Mariya wundi bazindukira kumva.
Mariya Madalena na Mariya wundi, ahandi bakavuga Mariya Madalena gusa, ariko hano Matayo avuga Mariya Madalena na Mariya wundi. Mariya wundi rero tukaba tudashidikanya ko ari Mariya nyina wa Yezu, nubwo batavuga ngo na Mariya nyina wa Yezu, ariko uwo Mariya wundi nawe tujya dutekereza ko ari Mariya nyina wa Yezu, abandi bagatekereza ko ari Mariya Mukakiropa. Mbese muri make hafi y'umusaraba hari hahagaze ba Mariya benshi. Ubwo rero uyu Mariya Madalena we amavanjiri yose amuhuriraho, kuko ari nawe wagiye kubibwira abigishwa be. Uyu Mariya wundi ntabwo agaragara cyane ngo wenda bavuge ngo ni Mariya runaka, ariko uyu Mariya wundi nawe yari ahari. Ni ukuvuga ngo hano kwa Matayo harimo abagore babiri, ariko mu bandi banditsi b'amavanjiri ushobora gusanga ari umugore umwe. Reka rero dukomeze dusome. Ubwo ngo bazindukira kumva, ubwo isi ihinda umushyitsi mwinshi, umumarayika wa Nyagasani amanuka mu ijuru, aregera, ahirika ibuye aryicara hejuru. Yari ameze nk'umurabyo, umwambaro we wera nk'urubura. Abarinzi bamurabutswe bakuka umutima, bamera nk'abapfuye. Ariko wa mumarayika araterura abwira abagore ati, mwebweho mwitinya. Haleluya, amina. Igitinyisha bariya, haleluya, bariya bapinga Yezu, bariya bamureba nk'umunyamahanga, bariya bagerageza kumugirira nabi, bariya bari kumureba batagamije icyiza. Ibyo ngibyo ibibatera ubwoba, wowe ntibigutera ubwoba muvandimwe. Haleluya. Nawe wazindukiye kumva ya Yezu, nawe wabonye umubabaro wa Yezu, nawe ukunze Yezu. Noneho rero bari abanyamahanga bo bageze imbere ya Yezu baratitira, ariko wowe marayika arakubwiye ngo witinya, mwebweho mwitinya. Amena. Woweho muvandimwe wanjye nkunda, witinya. Haleluya. Kuko ikigenza bariya ari icy'inabi, ariko wowe ikikugenza ni icy'ineza. Ni ukuvuga rero ngo wigira ubwoba kuko uhagaze mu neza. Nzi ko mushaka Yezu wabambwe ku musaraba. Haleluya. Ni ukuvuga ngo uwo mumarayika ababwira, ntabwo bo bari bakamubwiye ngo turashaka Yezu, bo yarababwiye ati mwebweho mwigira ubwoba. Babarinzi bo bari bakutse umutima bamaze kurambarara hasi, ariko marayika arababwira ati mwebweho rero mukunda Yezu, mwe mugenzwa n'ineza, mwe mugenzwa n'ikiza, mwigira ubwoba. Nzi ko mushaka Yezu. Ntari hano, yazutse nk'uko yari yarabivuze. Nimuze mwirebere aho yari arambitse. None rero nimugende mwihuta mubwire abigishwa be ko yazutse, kandi ko agiye kubatanga mu Galileya, niho muzamubonera. Ngibyo ibyo nari mfite kubabwira. Ubwo abagore bava kumva bafite ubwoba buvanze n'ibyishimo byinshi, bihutira kubwira abigishwa be iyo nkuru. Nibwo Yezu ahuye nabo ati, nimugire amahoro. Baramwegera bahobera ibirenge bye bamupfukamye imbere. Nuko Yezu arababwira ati, mwitinya, ahubwo nimugende mubwire abavandimwe banjye bajye mu Galileya, niho bazambonera. Abagore bakiri mu nzira, bamwe mu bazamu baza mu murwa kumenyesha abatware b'abaherezabitambo ibyari byabaye byose. Nibwo bateraniye hamwe n'abakuru b'umuryango, nuko bajya inama, baha abasirikare amafaranga menshi, babihanangiriza bavuga bati, muvuge ko abigishwa be baje nijoro bakabiba umurambo we musinziriye. Umutware w'igihugu nabyumva, tuzamugusha neza maze tubarinde impagarara. Bamaze gushyikira amafaranga, bagenza uko bari babibwirijwe. Nuko iyo nkuru yogera mu Bayahudi kugeza na n'ubu. Ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana.
ni ukuvuga rero ngo icyo iri jambo ry'Imana ritubwira, Yezu yarazutse, abagenzwaga n'ineza barahumurizwa, ariko abagenzwaga n'inabi n'uyu munsi baracyategereje ko Yezu azazuka. Iyo nkuru ngo yakwiriye mu Bayahudi kugeza na n'ubu ko Yezu atigeze azuka. Igihe rero kirageze kugira ngo tujye kubabwiriza abo bantu batazi ko Yezu yazutse. Igihe kirageze kugira ngo tujye kubabwira ko Yezu yazutse. Muvandimwe rero, Nyagasani yatangaje izuka kuri wowe nanjye. Aravuga ati ntimukiri mumva. Haleluya, ntabwo mugipfuye. Amina. Ni muzima Umwami w'amahoro kandi yazukanye nawe nanjye. Haleluya. Ntabwo tukiri abapfuye. Hari igihe twapfuye dupfira mu bigeragezo. Hari igihe twapfuye dupfana na Kristo. Haleluya, ariko uyu munsi turiho kubera Kristo. Amena. Uyu munsi turiho, niba twarabambanywe na Kristo, dukwiriye no kuzukana na Kristo, bityo imibiri yacu ikaba ari imibiri y'ikuzo. Haleluya. Muvandimwe rero, ibyo ngibyo turabyemera cyane. Twemera ko Kristo yapfuye kandi yabambwe ku musaraba, akimpa bitagira kirengera, ariko yarazutse, ubu ni muzima. Abigishwa be rero barabimenye, ariko babimenya babibwirijwe na ba bagore bari bavuye kumva. Ni ukuvuga rero ngo ubu butwari bw'aba bagore tujya tubuzirikana cyane iyo turi kuganira ku bagore. Ryavuga butumwa ry'abagore ahangaha niho rihagaze cyane. Haleluya, amena. Ivuga butumwa ry'umugore muri kiliziya burya ntirigasubizwa inyuma ngo rishyirwe hasi, kuko igihe abigishwa bari bagize ubwoba, igihe bari bifungiranye, igihe bari bahunze mu nzira y'umusaraba, abagore bakurikiye Yezu bamuririra. Byibuze abo baragaragara. Kandi hafi y'umusaraba hari hahagaze Mariya Madalena, Mariya nyina wa Yezu, na Mariya Mukakiropa, bari bahagaze hafi y'umusaraba. Abo ngabo nabo bakamenyekana. Ubwo ndi kuvuga abagore. Tukongera tukagenda, twakwigira imbere tukaza gusanga ba bagore baragize n'ubutwari bwo kuzindukira kumva ya Yezu, bagiye kureba uko umurambo umeze. Ntabwo bari bagiye kureba uko yazutse, ahubwo bahagurutse bagiye kureba umurambo, bavuga bati tuwusiga umubavu, byibuze uwo mwami twakunze. Haleluya. Nuko urwo rukundo rw'abagore rwatumye bamenya mbere y'abandi bose ko Yezu yazutse. Nuko marayika arababwira ati ubwo nimugende mujye mu Galileya, mujye kubwira abigishwa be. Haleluya. Ubwo ni wumva babigishwa babanye na Yezu, ariko ba bagore batumwe kubigishwa. Hari icyo bisobanura rero. Nugendana na Yezu, ariko ntukore icyo ashaka, ntukore icyo akubwira, hari inkuru utazigera umenya. Ariko uwagendanye na Yezu, uwabaye hafi ya Yezu, hari ibyo azakurusha kumenya. Muvandimwe rero, ahangaha niho ngiye mora nkubwira, ntabwo tuzarata inshuro twagendanye na Yezu, ntabwo tuzarata igihe twamaze muri batisimo ngo nge nabatijwe nduruhinja. Ntabwo ari icyo ngicyo kizatuma tuba inshuti za Yezu, ahubwo aho umenyeye Yezu, fatira aho ngaho kandi ntumurekure. Haleluya. Aba bagore bari baragiriwe neza nk'abandi bose, bari bagiye barakorerwa ibitangaza, ariko bamwe mu bakorewe ibitangaza baragiye bararambika. Ivanjiri igenda itubwira abantu benshi Yezu yagiye akiza. N'abo babembe ntabwo ivanjiri ivuga ngo bari abagore cyangwa bari abagabo, ariko wenda tuvuge ko bari abagabo. Uribaza uti se wa wundi umwe waje gushima we ari hehe muri iyi nzira y'umusaraba? Ivanjiri ntabwo itubwira wenda abagabo benshi, ariko reka turebe wenda uyu mutware w'abategeka, wa wundi wazuriwe umwana w'umukobwa. Uwo nawe muri aba batware b'abategeka ntabwo arimo kugaragara. Hari n'abandi benshi bantu b'abagabo, hari uwirukanywemo roho mbi, izindi zamushyiraga mu marimbi. Uwo nguwo ntabwo ari kugaragara ngo twumve icyo yaba yarakoze mu gihe cy'urupfu rwa Yezu. Ariko turasoma tugasanga abagore Yezu ahoza abagore bamuririra. Abo bagore bakagaragara, abo bagore munsi y'umusaraba bakamenyekana, abo bagore bakazindukira kumva bagiye kureba umurambo wa Yezu, bagasanga yazutse ari muzima. Haleluya. Abo bagore rero mu ivugabutumwa ryo muri kiliziya bagashushanya imbaraga abantu bakwiriye kugira
mu buryo bwo gukurikira Yezu, za mbaraga zigomba kugumaho, aleluya, amina, za mbaraga zitaretsa, za mbaraga zitarekura, za mbaraga tuzagirira urukundo rwa Kristo kugeza n'igihe twabonye ko ibintu byakomeye. Abantu benshi bajya bavuga ngo abagore bagira ukwizera gukomeye, kandi koko usanga ahantu henshi cyane abagenda bayoboka baba ari abagore, ariko nabyo bigaba bifite ikindi gisobanuro. Burya abagore koko muri kamere yacu tugira uwo mutima w'ububyeyi, navuga ngo umutima wa kimuntu, sinzi uko ntibisobanure, mbese abagore bagira akantu ka kibyeyi kurusha burya abagabo. Bagira ako kantu ka santima, kaba sinzi uko ndi bukite mu kinyarwanda cyiza, ndakabuze. Nawe urakumva muvandimwe, ugerageza ugashake uko biri kose, ninanakabona ninabona iryo zina, ariko abagore urabazi muvandimwe, bagira rero ako kantu, burya bagira la douceur maternelle, sinzi uko ndi bukavuga, akantu keza gatuma iteka burya umutima w'umugore uhora woroshye. Umutima w'umugore uhora woroshye, burya bikajyana kenshi na kenshi n'uburyo ateye no mu buryo bugaragara. Ugasanga wenda umugore afite uko koroha, ubwo bworohe buri no ku mubiri, ariko burya buba bugomba kuba buturuka ku mutima. Uko biri kose umugore n'umugabo baba bateye mu buryo butandukanye, ibyo ngibyo birazwi. Noneho icyo nashakaga kuvuga rero, ako kantu k'ubumuntu, ako kantu gahora umugore kamucisha bugufi, gahora kamwereka icyiza ku muntu, gahora kamuha gukunda abantu bose, ako kantu rero niko katumye bakomeza gukurikira Yezu bamufitiye igishyika, aleluya, bamufitiye impuhwe, impuhwe za kibyeyi, bari bamufitiye impuhwe, bari bamufitiye igishyika, mbese bumvaga ka kantu ka kibyeyi kakomezaga kugenda kabagendaho, bavuga bati ntabwo twarekura tutamenya uko bigenze, ntabwo twarekura tutamenya uko bigenze, bagakomeza kugera n'igihe babonye ko apfuye. Ubwo no mwihambwa rya Yezu bari bahari, kuko kugira ngo bamenye aho imva yari iri, nuko bari babonye ko yayishyinguwemo. Urumva ntabwo bari kuzindukira kumva batarigeze bamushyingura. Ni ukuvuga rero ngo mu ishyingurwa rya Yezu bavuga ukuntu Mariya nyina yamusasiye mu mva, noneho barangije baramushyingura barataha. Ariko noneho mu gitondo haje ba Mariya babiri. Ni ukuvuga rero ngo mu ihambwa rya Yezu abo ba Mariya bari bahari. Haleluya. Dukomeze rero twumve izuka turyiyerekejeho. Haleluya. Yezu yaratubwiye ati ntangaje izuka. Haleluya. Ni ukuvuga ngo Nyagasani yatangaje izuka kuko yabonaga natwe turi mu mva. Yadukuye rero mu mva z'ibibazo twari turimo, yadukuye mu mva z'ibigeragezo twari turimo, ubu turi bazima. Haleluya. Amina. Birakwiriye rero ko twumva izuka icyo ari cyo, kandi tumaze kumva mbere y'uko tuzuka aho twanyuze. Twaganiriye kwa Yobu, tubona ko twabaye ba Yobu, twagiye mu nzira y'umusaraba, tureba ko twagendanye na Kristo, twagiye mu ishapule y'ububabare, tubona ko twababaranye na Bikira Mariya, twaje gusanga uwa Kristo wese aheka umusaraba. Ni nabyo Pawulo intumwa yandikiye Abanyaefezi mutwe wa 2 kuva ku murongo wa 1, havuga ngo mwazukanye na Kristo. Pawulo intumwa aravuga ngo namwe kandi mwari mwarapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha mwiberagamo kera, igihe mwakurikizaga imigenzo y'isi n'umugenga w'ibyo munsi y'ikirere, na wa mwuka ukorera mu bagomeramana. Kandi natwe twese kera twari tumeze nkabo, dukurikira irari ry'umubiri wacu, dukora gusa iby'umubiri ushaka n'ibyifuzo byawo bibi. Yewe ku bwacu twari twarikururiye uburakari bw'Imana kimwe nabo.
ariko Imana ni nyirimpuhwe zihebuje, kubera urukundo rwinshi yadukunze, nubwo twari twarapfuye tuzize ibyaha byacu bwose, yadushubije ubugingo hamwe na Kristo rwose. Kuba mwarakijijwe mubikesha ubuntu bwayo. Nuko hamwe nawe iratuzura, maze twicaza mu ijuru turi muri Kristo Yezu. Bityo igiriye ubuntu bwayo yatugaragarije muri Yezu Kristo, yashatse kwerekana ko mu bihe bizaza ubukungu butagereranywa bw'ineza yayo. Haleluya. Koko mwakijijwe ku buntu mubikesha ukwemera, ntabwo ari ku bwanyu rero, ahubwo ni kubw'ingabire y'Imana. Ni ukuvuga ngo ni kubw'impuhwe z'Imana, ntibyatewe n'ibyo mwakoze kugira ngo hatazagira uwirata. Koko rero Imana niyo yaduhanze, kandi twaremewe muri Kristo Yezu kugira ngo dushishikarire ibikorwa byiza Imana yateguye kuva kera, igira ngo bijye bituranga iteka. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Pawulo rero aravuga ukuntu twapfanye na Kristo, twazukanye na Kristo, kandi ariko kubw'ingabire y'Imana, kubw'impuhwe z'Imana, nta kiguzi twatanze. Rero niyo mpamvu nanjye nkomeza kukubwira muvandimwe, iri jambo ry'Imana ujye urifata urikomeze, kuko kuba ryarakugezeho nta kiguzi watanze. Haleluya. Abantu twagiye duhura kenshi tugenda dusengana, baravuga batari koko wambaye ikirezi ntamenya ko kera. Ni ukuri iwacu i Rwanda, muri ka gahugu gatoya katazwi, Imana yo mu ijuru yarahagaze no kwisobanura ibintu bikomeye cyane. Haleluya. Isobanura umugambi wayo ku bantu. Haleluya. Ariko abantu abenshi cyane b'Abanyarwanda baravuga ngo bareka ngo ibyo ngibyo ngo ni ukubeshya. Ntabwo ari ukubeshya, ni ukuvuga ngo iteka ikintu cyose kigira aho gitangirira. Niba rero ubucungurwe bwaratangiriye ku mwana w'umuntu, birakwiriye ko twakira ko n'ubu ngubu turi kugenda dusatira, haleluya, ikigero gishimishije cya ntama cy'urukundo rw'Imana muri twebwe. Haleluya. Urwo rugero rero rushimishije tukwiriye no kwemera ko rwaturuka iwacu. Kuki se twatekereza ko rwaturuka iw'abandi, tukumva tuzagomba kwakira amavajiri yanditswe wenda n'Abayahudi cyangwa se n'abaki? Ariko Nyagasani yadusanga turi Abanyarwanda, Nyagasani se yadusanga turi abaciriritse, ugasanga twebwe twatangiye twebwe ubwacu kubikerensa. Niyo mpamvu rero muvandimwe, ngewe ngiye kugusaba nkakubwira nti reka twakire ko izuka rigiye guhera kuri twebwe rigera ku bandi. Twakire ko Roho w'Imana yaturasiyeho kugira ngo tujye gukongeza abandi. Twakire yuko ari twebwe Nyagasani yasobanuriye ibisingizo by'impuhwe z'Imana. Maria Faustina, Mama Faustina, Yezu yamuhaye ibisabisho by'impuhwe z'Imana, ariko ntabwo yamusobanuriye icyo buri gisabisho kivuga. Twebwe rero yaradusanze arabidusobanurira. Ni ukuvuga ngo mu mugambi w'Imana yatangiye impuhwe zayo igenda izisobanurira abantu. Muri iki gisekuruza cyacu rero Imana yadusobanuriye icyo ibisingizo by'impuhwe z'Imana bivuga. Imana yasobanuye icyo amibukiro ya rozari asobanura. Imana yasobanuye mu bushake bwayo inzira y'umusaraba. Imana yasobanuye mu bushake bwayo ibyo ishaka byose. Isobanura igitabo cy'ibyahishuwe, iragisobanura, ariko kandi twebweho abo Nyagasani yasanze nyine twebwe mu buryo bwacu buciriritse nyine yarakidusobanuye cyose. N'ukuri ibisobanuro by'igitabo cy'ibyahishuwe byose twarabihawe. Icyo gitabo nacyo turagifite. Ni ukuvuga iki rero? Ni ukuvuga ngo hari umugambi w'Imana watangiye, kandi hari umugambi w'Imana ugomba gusohozwa. Aho uzasohorezwa rero twebwe ntabwo tuhazi. Tuzi ko hari umugambi w'Imana, tuzi ko hari gahunda Imana ifite ku bantu. Kubw'ibyo rero turabe maso dukurikire neza. Haleluya. Turabe maso dukurikire neza kugira ngo tuzasobanukirwe icyo umugambi w'Imana aricyo. Kuko umugambi w'Imana ntabwo uhagaze kuri muntu, ntabwo uhagaze ku bwoko runaka.
Haleluya. Mama Faustina ntabwo nzi ngo nuwo mu bwene gihugu buhe, ariko icyo nzi cyo nuko njewe nabo twasenganye twasobanuriwe ibisingizo by'impuhwe z'Imana, dusobanurirwa ari amasengesho Mama Faustina yahawe. Hari n'abandi wenda bazasobanurirwa ibindi, ariko mu mugambi w'Imana natwe dufitemo, haleluya, dufitemo gahunda. Haleluya, Imana iratuzi kandi dufiteho umugambi. Mu minsi ishize Yezu yaraje aranganiriza, ajya anganiriza cyane, ariko kandi Yezu akunda kunyigisha ahereye ku bintu njyewe navuga ngo by'ubuzima bwacu busanzwe. Hari nicaye ndi gufatisha imbabura, noneho rero Yezu araza aranganiza arambwira ati ntureba ubu rero iyi mbabura ngiye kukwigishirizaho. N'ukuri ubuzima bwacu busanzwe Nyagasani ajya butwigishirizaho, byaranyigisha ngatangara cyane. Si ubwa mbere ncanye imbabura, si n'ubwa kabiri, ariko noneho umva isomo yampaye. Bwa mbere iryo yampaye ntabwo ari ryo ngiye kukubwira, kuko abo turi kumwe muri audio hari ubwo mwibuka irindi somo Yezu yigeze kumpa ku mbabura, ariko rero iri ni irya kabiri rero ryo yarimpaye rwose umusibe ejo. Araje asanze ndi gufatisha imbabura, hari ukuntu rero hari udukwi abantu sinzi ko wenda badafatisha imbabura ikoranabuhanga ryarihuse, ariko rero nubwo ryihuse bwose hari ibintu buriya tugomba kwigiraho byakera. Hari udukwi rero, hari utuntu bafatisha imbabura. Hari ahantu rero nabonye udukwi dukunze kuba i Bugande bagira udukwi, sinzi ubwoko bw'icyo giti ntabwo nkizi, ariko ni igiti naho cyaba ari ingiga yacyo, ushyiraho umwambi, igiti ubwacyo kisa n'ikibyaramo amazi kigahita cyaka. Ku kigaragara iyo ukireba iyo ukireba ugifashe wabona ko ari kibisi, ariko mu by'ukuri washyiraho akambi ukabona gihise cyaka. Uko cyaba kingana kose, mbese umwambi kiwumva vuba na bwangu. Noneho rero utwo duti ugasanga abantu benshi bakunda kutugura kugira ngo ari two bakoresha bafatisha imbabura. Ubwo rero nanjye umuntu arakampaye avuga ati ngaho genda ujye gucanisha imbabura urebe, kuko numvise ngize amatsiko yo kumenya. Abantu bose bavuga ngo utu dufatisha imbabura, ukabona abantu bose baratuzi, ku buryo no mu isoko baratugurisha nyine ku mishandiko. Noneho nanjye bintera amatsiko, mfataho utwo duti njya gucana. Ka gati rero nagashyizeho ikibiriti, umwambi w'ikibiriti gahita gafatwa, gahita kaka pe. Noneho rero ubwo iyo kamaze kwaka mu gufatisha imbabura, iyo kamaze kwaka uzana amakara ku ruhande ugakikizaho, kugira ngo ka gati kaze gufatisha ya makara aze gufatisha ya mbabura yose. Ubwo niko ducana imbabura. Noneho rero Yezu arambwira ati ntureba aka gati, ati ubu ngubu uko kaba kangana kose kumvise urumuri, kumvise umuriro, gahita gafatwa. Ariko mu gufatwa ntabwo kafashwe konyine, kafatirije n'aya makara uri gushyira ku ruhande. Aya makara rero atumvise uyu muriro ngo afatwe n'ayafatisha ayandi, byagenda bite? Imbabura yahita izima. Wowe icyo wifuza ni iki? Ndifuza yuko, kandi koko nicyo cyari kindaje inshinga, ndifuza yuko aka gati kamaze gufata umuriro katazima. Nicyo kintu cya mbere. Mbese ako gati kiza cyako ntikazima. Ni ukuvuga ngo kuva kafashwe umuriro ntabwo kari buze kuzima. Noneho ngewe ndifuza ko katazima, kugira ngo gakongeza aya makara ari ku ruhande, ya makara ari ku ruhande akongeza andi yasigayemo hasi, nuko imbabura yose yake, dushyireho isafuriya, inkono ishye, mbese ibiryo bishye. Mfatisha imbabura nanjye nicyo nashakaga. Yezu arambwira ati nibyo. Arambwira ati ntureba aka gati, karamutse kazimye ntikaba kaguhemukiye cyane, wakora iki? Ni nacana kandi, mbese uracana kugeza igihe gafatiwe. Ariko none arambwira ati ariko hari ubundi bwoko bw'ibyo mufatisha. Ndamubwira ntibirahari. Hari ibyo ufatisha, noneho wamara kubifatisha wasubira mu nzu wenda ugiye kureba ikindi kintu, wagaruka ugasanga bya bindi byazimye, ya makara washyizeho nayo yazimye, muri make imbabura itafashwe. Noneho rero Yezu arambwira ati rero aka gati mugakundira ko gafata umuriro vuba, kandi mukagakundira ko iyo kamaze gufata umuriro katazima, kandi mukagakundira yuko gafatisha andi makara, kandi kagafatisha vuba vuba imbabura yose ikaka. Aho rero niho isomo Nyagasani yampaye riri, naho nawe nshaka kukwigisha duhagaze. Arambwira ngo rero aka gati ukagereranye na mwebwe.
iyi mbabura yose uyigereranye n'isi yose. Aya makara ari hejuru uyagereranye n'abantu bumva ijambo ryanjye bakihatira kurishyira mu bikorwa. Ni ukuvuga rero ngo mu mbabura, niba hari udazi gucana imbabura abigerageze, niba hari uwabyibagiwe wenda baragiye mu bisubizo akibagirwa ibibazo twabayemo by'amakara n'imbabura, abigerageze. Ni ukuvuga ngo ushyira amakara menshi mu mbabura. Iyo ugiye gufatiriza rero ntabwo ufatiriza yose icyarimwe, ushyira ahagana hejuru, noneho aho hejuru niho ugenda usa n'uwubaka akantu kameze wubakira kuri rwa rumuri, kuri wa muriro wafashwe, kari kakantu we wagennye ko kari bukongeze, ugasa naho ugenda ukikizaho amakara. Ya makara rero wakikije kuri rwa rumuri rwo gufatisha, kuri cya giti cyo gufatisha cyangwa se urupapuro icyo wagennye cyo kiri bufatishe imbabura. Iyo umaze kuyashyiraho, ayo makara aramara gufatwa agahita afatisha andi. Noneho uko agenda afatwa agenda ahereza n'andi kugera ubwo amakara yose ari mu mbabura yaka. Noneho Yesu arambwira rero ati, ahangaha rero iyi mbabura igereranye n'abantu bose mu kiliziya cyangwa se mu rusengero, mbese mu masengesho. Niwe yambwiye, kuko yarambwiye ati hari n'andi makara bari mu mufuka. Ubwo iruhande rwanjye hari umufuka w'amakara. Ayo rero uyagereranye n'isi. Ni ukuvuga ngo amakara yose ntabwo ari ko agiye gufatwa. Ayo yangigishije rero nayo ngaya ari mu mbabura. Aya ngaya ari mu mbabura rero arambwira ati yagereranye n'ahangaha mu masengesho mubamo, mu buzima mubamo bwa buri munsi. Wowe numbera igikoresho cyiza, nka kugira umwe, kuko ako gati nukuri nuko wenda benshi mutakaza, ariko ngende kazi ntabwo gakorera ubwinshi, ntabwo gakorera ubunini, kaba ari gato pe, ariko uko kangana kose karafatisha kandi kagafatisha imbabura yose. Arambwira ati rero nahangaha mpora nkubwira ngo sinkeneye ubwinshi cyangwa ubunini bw'abankorera, ngewe icyo nshaka ni umutima unyemera. Ndashaka umutima wemera ngewe, ukemera ko ngukoresha, ukemera kuba igikoresho cyanjye, nge nzaguhindura mugire nk'aka gati. Aturabyumva nti ati nimara kukugira aka gati rero, ubwo yambwiraga muri rusange ariko navugaga ngewe unyemera namara kuba nk'aka gati azafatisha n'abandi bari iruhande rwe. Haleluya. Abo nibamara gufatwa nabo bazafatisha bari hirya yabo, ku buryo kizagera igihe abanjye bose bakavuga mu rurimi rumwe, kuko bose bazaba bakongejwe n'agati kamwe. Urabyumva? Ndabyumva. Igihe rero kagati katarakongeza ya makara, ni ukuvuga ngo amakara yumva wa muriro nayegereye kagati gusa, ayandi ari munsi gatoya yo aba yibereye uko yakabaye. Ariko uko umuriro ugenda ukongera, uko umuriro ugenda uhanahana, niko ya makara yose agenda ashya kugeza ubwo imbabura yose yaka. Haleluya. Naho rero Yesu yambwiye, arambwira ati rero mu isi ntabwo nkeneye abantu benshi, ahubwo nkeneye bakeya ngiye gukoresha nk'ako gati ko gufatiriza. Haleluya. Ati nkeneye abo bakeya nshaka gukoresha nk'ako gati ko gufatiriza, bagafatiriza bari bugufi. Abo bari bugufi nabo ntabwo bagomba gufata iryo jambo ngo bariryamane, ngo barigire iryabo bavuge ngo nuko nguko, bwo nabo bagomba kujya kuryamamaza. Haleluya. Amina. Kandi nibamara kuryamamaza rigende rikwire hose, nuko abasenga bose buzura umwuka. Haleluya. Amina. Kuko wa muriro ntabwo ugarukira kuri kagati nguzime. Arambwira ati ariko aka gati kazimye iyi mbabura ntabwo yafatwa. Sibyo muvandimwe, icyo wafatishirije kiramutse kizimye ntabwo imbabura yafatwa, sibyo? Birakwiriye rero nibyo mpora mvuga ko twera imbuto kandi imbuto yacu ikagumaho. Haleluya. Imbuto igumeho. Kagati rero kamara gucana, kagacana kagashyira kakarangira, ariko karangira kamaze gufatiriza ya makara agafatiriza andi makara. Ariko uko abigenda bifata niko bigenda byose bishira bikazashyira bikaba ivu. Ucana rero icyo gihe icyo akora n'iki, nuko agenda akazana andi makara kongeramo. Haleluya. Uri kunyumva? Kugira ngo ya nkono atetse niba itarashya ikomeze ishye. No kuvuga rero ngo kagati kafatirije niko gavuyeho. Wenda tuvuge ugiye guteka ibishyimbo ushobora kubiteka amasaha 2 cyangwa amasaha 3.
ibishyimbo, ndavuga ibishyimbo byumye, cyangwa se ufite inyama zikomeye, wenda bageze mu bisubizo mwe mushobora kuba mubona inyama zoroshye, twe turacyafite za nyama umuntu ashikura rwose ukagira ngo ari kurya umukoba. Ubwo rero iyo nyama kugira ngo ishye bisaba kuyiteka igihe kirekire. Kugira ngo uyiteke igihe kirekire ufatisha yambabura, ukavuga uti wenda ndi bubiteka amasaha 2 cyangwa isaha, bitewe nuko wenda utekereza ko zaba zikomeye. Icyo nicyo nshaka kuvuga. Kandi twongere twibukiranye yuko uko ibishyimbo cyangwa se inyama zirushaho gukomera niko no gutekwa zitekwa igihe kirekire. Haleluya. Noneho Yesu arambwira ati rero uko nguko icyo bisobanura nuko inyigisho tubona zigenda zihererekanwa. Ni ukuvuga rero ngo iyo wa wundi utetse akomeje kuba hafi y'imbabura, amenya ko amakara agiye gushiramo akongera amandi. Uko amakara agiye afatwa niko agenda ashiraho. None uko agenda ashyiraho andi, imbabura igakomeza ikaka amakara menshi kandi donc umuriro mwinshi kandi igateka bigashya. Ambwira rero ko uko nguko abo mbese iyo yafatirije ako gati kafatirije imbabura ku munota wa mbere niko kazateka bya bishyimbo bikarinda bishya. Ni ukuvuga rero ngo abantu batangije irivuga butumwa ntago bigeze baruhira ubusa, byagiye behererekanwa. Nubwo bo bagiye bapfa bakaba batakiriho, ariko twebwe twakomeje, haleluya, kuba ka gati gaca, haleluya, natwe twakomeje kujya dukongeza abagenzi bacu. Ni ukuvuga ngo Yesu yaraje abakagati gakongeje imbabura. Haleluya, byumva. Yesu yaraje arakongeza. Abigishwa be n'abagore bagiye kureba kumva barakongeza. Bakongejwe, Roho Mutagatifu araza ababera umuriro, arabatwika bose baragenda bahaguruka bava muri bwa bwoba bajya kwamamaza ko Yesu ari muzima. Ubwo barahagurutse rero. Ryavuga butumwa rero rirakomeza, ni naryo turimo natwe n'uyu munsi. Ubwo twebwe turiho, ejo tuzavaho wenda haza abandi, ariko bazakomeza muri wa muriro, haleluya, wa muriro wa Pentekote, wa muriro wa Roho Mutagatifu wacanwe cya gihe cya kiliziya itangira, wacanwe na Yesu, ariko ukagenda uhererekanywa uko abantu bagiye bagenda. Mbese uko ibisekuruza byagiye bisimburanwa, rya jambo ryagiye rihererekanywa kugeza kuri twebwe rero. Yesu rero arambwira ati nibiramutse bigeze ahangaha kuri mwebwe bikazima, urashaka kuvuga ko ibishyimbo byaba bigihiye ntoya, izi nyama niba ari inyama ntetse zaba zigihiye ntoya, birasabwa ikirero, harasabwa ko mwebwe abakongejwe mukongeza n'abandi. Haleluya. Harasabwa ko mwebwe abakongejwe mukongeza n'abandi, kugira ngo bya bintu bikomeze kuba uruhererekane. Haleluya. Amena. Amakara rero ntago avuga ngo wowe ngigira yose apfa kuba ari amakara. Ugiye gushyiraho amakara aragenda akayora akashyira ku mbabura, nuko arangiza amakara agiye haba ari mabisi. Ariko noneho ayo ngayo mabisi afatishwa na yandi yamaze kuba afite umuriro. Noneho rero reka tukongere tubirebe ku mbabura. Imbabura wayifatishirije igitangira gufatwa yahereye hejuru. Kagati karacanye gafata ya makara yo hejuru washyizeho. Noneho uko yandi yo hejuru ashya agenda ahereza yo hasi, imbabura yose irafatwa kugeza kuyo washyize ahagana hasi. Haleluya, uri kubyumva muvandimwe? Noneho rero ikigiye gukurikiraho nuko ya makara namara kugabanuka uri bwongera ndi hejuru yayo. Haleluya. Ni ukuvuga ngo yandi yo hasi niyo ari bufatiriza yo hejuru. Haleluya. No kuvuga iki rero n'uruhererekane. Ivuga butumwa ijambo ry'Imana ritangira ryahereye hejuru, ryahereye kuri Yesu Kristo. Arakongeza tumaze gukongezwa, cyangwa se abigishwa bamaze gukongezwa, bakongeza n'abandi bigera hasi. Ubu uyu munsi rero, amina, ijambo ry'Imana riguturuka ahandi hasi rizamuka rijya hejuru. Riri guturuka muri bya bihugu bitindahaye, muri ba bantu bisuzugurwa, muri ba bandi ariko twambaye imbaraga za Roho Mutagatifu, turi gukongeza abandi bo hejuru. Nibyo rero maze iminsi mbwira abavandimwe, ndababwira n'ejo bundi nabisubiyemo, ni Nyagasani arimo kunyereka ko tugomba guhaguruka, twebwe abamaze gukongezwa tukajya gukongeza n'abandi.
Haleluya. Hari umuvandimwe twavuganye arambwira ati ariko ati numvise ko ivugabutumwa ryawe rigiye kwagukora, ugiye guhaguruka. Ni rwose ndahagurutse. Ati nanjye nkuri inyuma rero, nitugende muhaguruke tugende. Ibi bihugu byateye imbere, ibi bihugu byitwa ngo birakize birakomeye ku isi, ntago bizi ukomeye uwo ari we. Ni twebwe rero twafashwe. Haleluya. Twe twakongejwe, nitwe tugomba kujya kubakongereza. Twebwe abamenye Kristo, twebwe abamenye Yezu, nitwe tugomba kujya kubwira abandi uwo Yezu twamenye nindi. Haleluya. Yezu yarambwiye aterega ati nge ndashaka kuzaca urubanza rw'intabera, ariko kugeza uyu munsi uru rubanza nje nkaruca rwaba rutare rwaba intabera. Reka ngusobanurire nkuko yabisobanurira. Arambwiye ati uru rubanza nduzanye none ahantu rwaba ari urw'intabera, kandi nge ndashaka kuza rwaba rutaraba urw'intabera, rwaba ari urubanza rubera. Ati kandi ndashaka kuzaca urubanza rw'intabera. Abinsobanurira ate rero? Arambwira ati rero hari abantu kugeza n'uyu munsi nkuko twabisomye mu ivanjiri, abayahudi kugeza n'uyu munsi ntibemera ko Yezu yazutse. Gusa bo bazi ko yabayeho, bazi ko yapfuye, ariko kugeza n'uyu munsi kubera ko baguriwe, babasirikare baraguriwe, bagenda bajyanye amakuru ahengamye, amakuru bayakwiza muri rubanda rumenya ngo nta Yezu wazutse. Ariko kandi twebwe twemera ko Yezu yazutse. Twebwe abagiye kumva tujyanye imbebavu twemera ko Yezu yazutse. Naho bandi bari bajyanywe n'inabi bagiye kurinda imva, bo ntago bemera ko Yezu yazutse. Bo bemera yuko bamutwaye, abigishwa be bamwibye. Twe rero twemera ko yazutse, tukaba twemera ibikorwa bya Kristo muzima, tugomba kujya gukongeza abandi. N'igihe kigeze rero. Yezu arambwira ati kugeza n'uyu munsi hari abantu bataramenya iryo zina, hari abantu bataramenya ko ndi muzima. Mugomba guhaguruka mukajya kubabwira, kuko ndamutse nje abo bantu bavuga bati nyagase ntitwigeze tubimenya. Atubwa aho ngaho rero ntange naba nsinzwe, kuko nabandi kubabaza ibyo batamenye. Kandi urubanza ruzahagara ku cyo umuntu yamenye, ku cyo yumvise. Bagomba rero kubyumva mbere yuko isi irangira, mbere yuko urwo rubanza ruhaguruka. Nuko abantu bagomba kubanza kubyumva, nuko abantu bagomba kubanza kumenya yuko urwo rubanza ruriho, nuko abantu bagomba kumenya ko Kristo yapfuye kandi akazuka. Haleluya. Bagore baherekeje Yezu mu nzira y'umusaraba, babaye abagore bagiye bamuririra inyuma. Ariko abagore kumva ntago turi kumva uko babigenje. Bandi bariraga Yezu yabwiye ati bagore mwindirira. Ntago tuzi niba ari bo koko bwakeye bakajya kumva. Icyo tuzi hari abagore bamuririraga, hari n'abagore bazindukiye kumva. N'abagore navuga ngo babiri batandukanye. Bandi rero bagiye bamurira bamuherekeje mu nzira y'umusaraba, n'ubu bashobora kuba nta byiringiro barajya ko batigeze bamenya ko, bese bazi ko yapfuye ko ntibazi ko yazutse. Nitwe rero twebwe abakongejwe tugomba kujya gukongeza n'abandi, tukavuga tutari ko ni muzima. Haleluya. Bitabaye ibyo, aramutse agarutse uyu munsi, urubanza rwe ntago rwaba ari urw'intabera, kuko hari abatarigeze bamenya ayo makuru. Akambwira rero ngo igihe kirageze cyo kugira ngo mwebwe abakongejwe mujye gukongeza n'abandi. Ubwo rero ikigeranya kimpaye ku mbabura, nawe ndakiguhaye urabyumvise muvandimwe. Imbabura irakongezwa, ako gati kamwe, agati nta nubwo ari na kanini rwose. Yezu yarambwiye ati ntabwo nkeneye benshi kugira ngo nkize isi, nta nubwo nkeneye. Mbese reka nkwereka ari ukuntu bijya bimbaho, wenda niba ncanye nkagira gutya, nkagenda nkajya mu mirimo wenda inyuranye, wajya kureba ku mbabura ugasanga hasigayemo udukara dukeya neza igiye kuzima. Ariko ushyiraho andi makara ugashyira ahantu hari akayaga, twa dukara twari dusigaye udukongeza ndasigaye. Nukuri Nyagasani Yezu yarambwiye ati icyangombwa nuko haba harimo umuriro, kandi uwo muriro nzawubaha, muzakomeza kuherekanya kugeza iteka n'iteka. No kuvuga ngo imbabura Yezu yacanye ntabwo izigera izima. Haleluya, amina. Ariko akambwira ati ariko imbuto yanyu igumeho muvandimwe. Niba weze imbuto, iyo mbuto niba Nyagasani yamaze kugukongeza, yamara kugira gutya amaze kuvuga ati ndagukonjeje, kuko kagati ningacana kagamara gushira, ariko ya makara atafashwe, nukuvuga ngo nandi ntari bufatwe, imbabura irazima. Nyagasani yaragukongeje,
kagati kararangira ko nyagasani yarakoze arangiza umurimo we, ariko asiga akubwiye ati nawe dore ndagukongeje jya gukongereza abandi, yamara gutirimuka nawe ukaba urisinziriye. ni ukuvuga ngo nyagasani kagati karangiye, kacanwe karangiye, ariko nubwo karangiye bwose imbabura ntiyafashwe. hakurikiraho iki? kujya gushaka kandi gati. noneho nyagasani akavuga ati rero umurimo natangiye ni umurimo ukomeye, ni wowe mwana wanjye, ni wowe muvandimwe watangiriweho uwo murimo. kubw'ibyo rero kongeza n'abandi kugira ngo iyi jambo ry'Imana rikwire rigere ku isi yose. ngiryizuka rero nyagasani yatubwiye. ntabwo rero twazutse tutarapfuye, ntabwo wazuka utapfuye, ntabwo ibyo bishoboka. ni ukuvuga ngo mbere y'igisubizo haza ikibazo, mbere y'izuka haza urupfu. ibyo tugomba kubyemera, kandi ndumva atari ibintu twakagombye kujya impaka. gusa nabyo twabijyaho ariya ngo tubidemontre, ntabwo rwose ari ibintu bisaba demonstration ikomeye cyane. ni ukuvuga ngo mbere kugira ngo byitwe ko wazutse no kuba wapfuye, kugira ngo bavuge bati runaka yakize nuko aba yarwaye, kugira ngo bavuge ngo runaka arahaze nuko aba yari yabanje gusonza. haleluya. kubw'ibyo rero muvandimwe, ntugashake gukira inzara utigeze ugira, ntugashake kugira ngo aho ugeze usange barya uhita urya utigeze usonza. burya iyo udashonje nta nubwo umenya agaciro k'ibiryo, burya iyo utakennye nta nubwo umenya agaciro ko kuba kuzamurwa. haleluya. tujya tuzamura amaboko tugashima kubera ko Imana yatugiriye neza. muvandimwe wanjye nkunda rero, twaganiriye kwizuka, wumvise aho tuzazuka tuvuye, twabaye bayobu, hari n'abandi bagabo tugiye kuzaganira nabo tukabareba. ni ukuri abo bose twabayebo, ariko tugana hehe? kwizuka. Yesu yarambwiye ati ntangaje zuka, ariko nubwo ntangaje zuka bwose mwumva aho muzazuka muciye. herega muvandimwe, niwibwire ko na ya makara kugira ngo ashye biba biyoroheye. burya amakara aramutse avuga yavuga ati wewe ati ndahiye kuko umuriro urayatwika. natwe rero dukwiriye kumva ko tugomba gutwikwa na Roho Mutagatifu, tugashya tukaba ivu. haleluya. kuko ya makara ntago ari bushye ngo agumeho, ya makara arashya yarangiza akaba ivu. natwe birakwiriye ko dushya tukabivu. haleluya. muvandimwe byumve, ni tubivu kugira ngo abadukomokaho nabo bazakomereze kuri za mbuto. ni ukuvuga ngo niba duhagaze mu mbabura tukabera nk'ikara ritafashwe umuriro, ubwo ni ukuvuga iki? badukuramo. hari igihe rero umuntu aba acanye ukabona nk'igiti kiri gutera imyotsi, ni ikara ariko ntabwo ryahiye neza, mbese ntabwo ari ikara ryiza. warishyiramo aho kugira ngo ryake, ahubwo rigatera imyotsi rigacumba, ugasanga imyotsi yagiye no kumbabura, ukajya ngo imbabura na ku isafuriya, ukajya ngo isafuriya wayitetse hari ku mashyiga y'inkwi. icyo gihe rero umutetsi aragenda agakuramo rya kara karijugunya, kubera ko riba riri gutera ibibazo. natwe rero muvandimwe, twijya kwa Yezu gutera ibibazo. ntabwo dukwiriye kujya mu masengesho cyangwa ngo tujye mu basenga tugiye gucumba umwotsi, tugiye gutera ibibazo, tugiye gutera imbabura guhinduka umukara kubera ko twacumbye. nitujye kwa Yezu tujye gucana, dufatirize imbabura ifatwe n'abandi bafatwe na. haleluya. duhererekanywe, iri jambo rikomeze rihererekanywe. amina. iri jambo rero ngewe ryangezeho, nanjye ndi kugezaho. hari umuvandimwe twahoze tuganira, mubwira ukuntu ngenda mubwira ni nyagasani yatangaje izuka, ariko ngiye ndi kubona izuka, ngiye nihereyeho ngewe ku giti cyanjye, ngewe umumararungu Mari Louise ukubwira aya magambo, ngewe ndabona izuka icyo ari cyo. iyo nihereyeho rero nkareba aho nyagasani yanshishije, ndavuga ni nyamara hari imbere yacu hari ikindi kintu tutegereje, ntabwo ndakimenya. nubwo dukomeza gusoma muri Bibiliya, mu by'ukuri aho tujya turahazi, ni mu bugingo bw'iteka. ariko turi gusoma muri Bibiliya kenshi na kenshi ntitubishyikira, twumva byarabwiwe abo ngabo, ariko ngewe nihereyeho mu buzima bwanjye nge ndabibona. hari igihe cyabayeho ndi umwana mutoya, icyo gihe gikurikirwa nuko wenda nageze aho nkaba umumama, umubyeyi w'abana 6, ubu nibo mfite. icyo gihe cyaje kugera noneho ubwo mba ndi gusobanura uko ngewe evolution y'umuntu, bigera ahantu noneho hari wenda babandi najyaga mvuga kera mama, nabonaga nanjye naje kuba umumama. noneho kuri mama nanjye naje kuba umubyeyi. uyu munsi ndi umubyeyi sinkiri umwana.
ubwo wenda navuga ngo ubwo ni ubuzima bwa rusange. Uhereye kuri ibyo rero muvandimwe nawe ukareba ko kera wari umwana ariko uyu munsi ntabwo ukiri umwana. Ubu wenda uri umupapa, wenda se uri umumama, wenda se nawe ufite gahunda yo gushaka, wenda se uri muri gahunda, hari gahunda yakurikiye ya etape imwe yararangiye, iyindi irarangira, n'izindi rero zizagenda zirangira uko biri kose hari aho turi kugana. Noneho reka tujye muri etape yo kuri roho, kuko niyo ngewe mba mvuga cyane. Hari igihe cyabaye cyo gusenga bisanzwe, icyo narakigize. Hari igihe cyakurikiyeho cyo ko Nyagasani yaje akanyiyereka, icyo cyabayeho. Hari igihe cyakurikiyeho cyo kwitinya ngahunga Yezu, icyo ngicyo narakivuze mu buhamya, narabivuze ukuntu nahunze Yezu nkamara igihe kinini ndi kumwisha kugira ngo atava nkoresha. Hari igihe cyakurikiyeho numva ko ntagomba kwihisha Yezu, ahubwo numva ko ngomba kwemerera Yezu akankoresha. Ubwo nari nabaye ya makara adashaka gufatwa, ariko hari igihe cyageze burya ikara ntabwo rishyira iruhande rw'ikara rigenzi ryaryo ryafashwe ngo rihite rifatwa ku kanya. Burya ikara ryigiramo resistance, urishyira iruhande rw'ikara ryafashwe rikabanza naryo rikaba icya mbere ribanza gukora ni ugushyuha. Muvandimwe ndizera kubizi, burya ikara ryamaze kugera ku muri ikintu cya mbere rikora ni ugushyuha. Ribanza gushyuha, rigashyuha cyane, noneho muri kwa gushyuha rigafatwa n'umuriro, ugasanga ryafashwa agahande kamwe, ntabwo rihita rifatwa ryose, rigenda rifatwa buhoro buhoro. Nanjye rero ubwo ndi gusobanura uko nabibonye, nabonye ko Imana ifite umugambi muremure ku bantu, kandi mbona ko uwo mugambi uzasohora byanze bikunze. Nanjye nabaye iryo kara ritarafatwa, aho ngereyemo mfatwa agahande kamwe rwose, nabanje gushyuha mfatwa agahande kamwe, maze gufatwa agahande kamwe, ubwo nibwo nabukomezaga maze kwemera Yezu ngo nkoresha. Ubwo nari maze gufatwa agahande kamwe, noneho Yezu arankoresha. Ubwa mbere rero namubwiraga etape z'ubuzima, nabanje kwitinya, mva mu kwitinya noneho nsohoka njya mu bavandimwe twasenganaga babugufi. Abo bavandimwe babugufi bagenda babwira n'abandi, bakagenda baza, ikoraniro riba rinini. Iyo mbaga iyobowe n'Uhoraho ari nayo uyu munsi mpagazemo, noneho byageze aho irarangira ivugabutumwa ryo mu mbaga iyobowe n'Uhoraho mu buryo ngewe nabirebaga rirarangira. Noneho rero haza izi audio rero zikaza mu buryo bwo kugira ngo n'abari hirya y'igihugu, n'abari hanze iyo gihera, haleluya, mumenye ko hari ijambo ryiza Imana yateretse mu kanwa kacu, haleluya. Mumenye ko dufite amacandwe arema, mumenye ko dufite amacandwe mazima, maze abantu bazuke bitewe natwe, haleluya. Amina. Iyo rero rebye aho Nyagasani yancishije, ndavuga ni yewe niduhumura, umugambi w'Imana urahari, kandi uyu mugambi w'Imana uzasohora. Ubu ngubu irivuga butumwa rya audio ntabwo nakubesha ngo nigeze ubu se koko nyiri umwana nari nzi ko telefone zigenda izi ngizi tuzazibona, ntabwo twari tubizi. Ariko se aho tubimenye, wibwira yuko natangira ivuga butumwa telefone aribwo nkiyigura? Reka da, nari nyimaranye imyaka n'imyaniko. Kuko ndumva telefone mobile zikiza mu Rwanda, ndi mu baziguze ko nayiguze muri 1999 hafi 2000, izitaraba nyinshi cyane, mbese ngo abantu bose babe bazifite. Ariko irivuga butumwa ryo kuri audio ryatangiye ejo bundi muri 2016. Ubwo rero urumva mu by'ukuri ntabwo ari ikintu cy'igihe kirekire, imyaka myinshi. Nawe wayibara imyaka yashiyemo hagati ya telefone yanjye kuyikoresha bisanzwe na telefone kuyikoresha mu buryo bwo gukorera Imana. Ni ukuvuga rero ngo hari gahunda y'Imana kuri twebwe, kandi iyo gahunda y'Imana ntabwo ari byanze bikunze, ntabwo ari ngombwa ngo tuyimenye, ahubwo Imana ikora ugushaka kwayo bitewe n'icyo yo ibona kigezweho. Nkavuga ni rero n'uyu mugambi wo guhaguruka urahari, kuko ngewe Nyagasani arimo kuguma anyereka akongera akanabisobanurira. Ariko kandi mbere yuko biba hari ubuhanuzi bwabibanjirije. Ndibuka ko twabaga turi gusenga, Nyagasani akavuga ati ngiye kubahindurira imibiri kugira ngo mujye kubwirana ba bandi bibwira ko ari abakomeye. Haleluya. Ngiye nkurikije isezerano Nyagasani yamaye, ngiye ndabona ko kugarukira bugufi bitarimo. Ko yarambwiye ati nabariya ziriya nteko ziri kugenda zishyiraho amabwiriza yo kwica isi, muragomba kujya kuzivuguruza. Nkavuga neza tuzajyayo gute? Nyagasani ati nzabambika imibiri itari iyi ngiyi mwambaye. Ngewe numvaga rero numvaga hari ndatape, mbese numvaga tuzapfa akari tubwira ati muzapfa muzuke. Rwose ubutumwa burahari pe, uwabushaka nazabushaka nkabumuha rwose, ati mugiye gupfa muzuke.
none iyo mibiri muzazukana niyo muzagenda mwambaye iyindi mibiri itari iyi ngiyi. Ngewe rero najyaga numva ko tuzaba ko ari ikindi gihe kigiye kuza cyo guhindurwa ukundi, ntabwo natekerezaga ko ari iki ngiki turimo. Iyo Nyagasani avuga ati dore murazutse, ni ukuvuga ngo hari etape y'urupfu irangiye, hari etape y'ubuzima itangiye, kandi tugiye kubwira ba bandi nkamubwa nayo ko se Nyagasani nibazaturasa, agavuga ati ntago bazabashobora kuko muzamwambaye imibiri itari iyi ngiyi. Nge nkibwira rero ko tuzaba twarapfuye twaravuye mu mva, kumbe ni ubu ngubu byatangiye. Ariko kandi ngewe ndumva nta bwoba mfite, nta na bukeya ndavuga ni Nyagasani nunanyohereza muri Sena ya hehe nzagenda. Kandi yarambwiye ngo ntago bazajya baba bagutumiye, bazajya bajya kubona wowe uri rwagati muri bo. Kandi koko nge ndi kubibona, none subize audio aho zigera nge ndahazi. Ubu ngubu buretse gatoya Nyagasani aduhe no kuvuga izindi ndimi. Yewe we, haleluya, indimi tuzivuge nabo ngabo bakomeye bazumve, bumve mu rurimi rwabo. Iri jambo bajye bumva ari ijambo ririmo kubakomanga. Ntabwo nzi ko iri jambo rizagera kuri YouTube. Iri jambo ntabwo nzi ko rizafata intera rigiye kugeraho. Haleluya, iri jambo riragenda. Haleluya, kuko ari ijambo ry'Imana. Hari abantu benshi bagiye bakora wenda nk'icyo kintu cyo gukora audio nk'uku ariko ntibifate. Iyo bidahagaze muri Roho Mutagatifu ntacyo bifata muvandimwe. Nibyo Gamariyeli yavugaga ati niba ari ibya Roho Mutagatifu nimubireke ntawe uzabisenya, ariko niba atari ibya Roho Mutagatifu bizisenya ubwabyo. Haleluya, niba atari iby'Imana bizisenya ubwabyo. Amina. Iby'Imana ntawe ubisenya. Haleluya, hari abantu benshi batangiye kumva izi audio batangira nawe gukora izabo ariko zanze gutambuka. Haleluya, barahari ngenda bizi nabakubwiye abajyaga bazinyoherereza ntabwo zitambuka, zitari muri Yezu, zidaherekejwe na Roho Mutagatifu wisobanurira ibye ntabwo zitambuka. Haleluya, nutekereze ko ari ibintu wari we wese ashobora gukora. Nutekereze yuko nawe ushobora gufata telefone yawe ukore nk'ibi ngibi ngo bikorohere. Oya, nukuri buri wese afite telefone, nagerageza bikora ariko ubundi nanjye yinyoherereze wumve ko bigukundira. Ushobora cyakora kuyikora wenda tuvuge uyu munsi, ariko ejo bundi ntabwo uzabishobora. Ibi bintu nabyo bifata umwanya, ikindi kandi bisaba imbaraga. Ni ukuvuga ngo ntago ari ibintu umuntu yikoresha. Uyu muvandimwe rero twaganiraga arambwira ati ariko iyo uvuga umuntu yumva bifite ini suite logique ku buryo wumva ko ari ibintu uba wanditse, nta hantu nandika. Hari igihe wenda Imana igiye kuzatufungurira kandi kigiye kuza, ko ntabwo nzi ko bizagera kuri YouTube, wenda mu minsi iri imbere bizajya noneho kuri hahandi tuzajya tuvuga turebana. Ntabwo nari nzi ko bizagera kuri aho bigeze, kubw'ibyo rero sishidikanya ko n'imbere bizahagera. Ubwo nzajya mvuga turebana, uzabona ko nta n'igitabo mba mfite imbere yanjye, nta rupapuro, nta buruyo ngira. Roho w'Imana araza akambwira ati vuga ibi nkabivuga uko abimbwiye. None se niba mfashe buruyo ndafata buruyo yo kwandika ukuntu agati gafatiriza imbabura, iyo buruyo nayibona nanasa najya gucana imbabura mfite n'urupapuro ngomba kwandika reka da. Roho Mutagatifu aba yarabyanditse mu mutwe no mu mutima ukabivugwa wumva bikurimo. Haleluya. Cyakora igitabo mba mfite imbere yanjye n'igitabo cyitwa Bibiliya. Nushaka rwose muvandi muzambwira cyewe nyikwereke koko. Mfite Bibiliya ebyiri zombi zishaje, zicitse rwose, zicitse ariko zirimo amagambo mazima. Nta rupapuro rwa Bibiliya havuyemo ibifuniko by'inyuma, bakongera bakayikora ikongera igacika kubera gukora irakora. None we haleluya, Yezu Kristo akamubwira ati irakora, nigomba gukora. Buri gikubwira icyuma gikora nuko burya icyuma gikata gikoreshwa ari uko nicyo mu kigura kimeze neza n'ubugi bugiye ku murongo, ariko ko kigenda gikora cyane kikazakora igihe kirekire cy'ubwacyo kiremamo akantu kameze nk'indiba. Icyo cyuma kiba gikora, kandi uko gikora niko kigenda kirushaho gutyara. Haleluya. Na Bibiliya zacu rero tuzazikoresha zisaze, none se zizabaho nk'imisozi. None se ubwo ko ikizanezeza Imana ari uzaba ufite Bibiliya nshyashya. Woya, nishaka isaza ariko uzaba wayikoresheje. Nuko rero muvandimwe, nta buruyo mba mfite, ibi nkubwira nta hantu mba ndi kubisoma, nta muntu ubimbwira. Hari igihe kizagera muvandimwe ko twahuriye muri audio, hari igihe kigiye kuza tuzabe turi kurebana, none mbona nkubona. Nukuri nzakubwira pe, aya magambo. Kandi noneho dore igitangaza, ikintu gituma ko Roho Mutagatifu yakoze akora ibi nkubwira iyo ngeze ku kintu navuze, nubwo naho nacyanditse nibuka ko nakivuze. Kandi wumva ukuntu Roho Mutagatifu ari igitangaza. Ibintu anyibutsa nibyo mu bwana bwanjye guhera nko ku myaka, hari ibyo nibukana mu myaka 3, ariko kandi iteka nkibuka ibijyanye n'isengesho gusa, ibijyanye na Roho Mutagatifu, ariko iby'ubuzima busanzwe ntabwo mbyibuka. Utekereze ko hari n'igihe mura n'umuntu nkanamugirira neza,
twazahura akambwira ati uribuka ko wangiriye neza, nkumva simbyibuka. Kubera iki? Impamvu Imana idashaka ko mbyibuka, reka nyikubwire nayo. Ntabwo ishaka ko nirata ibyo nakoze kugira ngo navaho nyagwa ibyo nakoze, ahubwo irabinyibagiza ikanyibutsa iby'ingirakamaro kugira ngo bya bindi nzasanga bintegereje. Ndavuga ngewe nawe ubwo wirebe, nzasanga bintegereje ku munsi w'urubanza rw'intabera. Uru rubanza rero wenda tuzashaka akanya turuganireho, ariko muvandimwe ndagira ngo nkubwire ngo izuka Nyagasana tushyizemo, izuka turimo muvandimwe ribemo, bamwizuka ntiwumve ko wapfuye, ahubwo ririmba Haleluya. Dore rya jambo ngewe nabwiye abantu i Kabuga, ni Nyagasani yamaze kunzura nezamo ijambo ntazi aho ryaturutse, ryitwa Haleluya. Ijambo Haleluya rimbamo, Haleluya ndimbamo, rinturamo. Ntago njya kurivuga, ntago mvuga ngo ayo ngo reka ndivuge, buryo ugiye kuryikanira ntabwo ryatambuka, ariko riraza rikaza wumva ari ijambo rigutuyemo. Haleluya, amena, Haleluya. Ntabwo ari ijambo umuntu ajya gushakisha ngo mvuga ngo reka ndivuge, we yaririzana. Kubera iki? Kubera ko wavuye hehe, mumva wageze muri Haleluya, uzutse witwa Haleluya rero. Amena, Haleluya, amena. Rero muvandimwe wanjye nkunda, reka tuzukane na Kristo, dupfane nawe, tuzukane nawe, nibwo tuzagira ubugingo bw'iteka. Twemerero ikara ryiza rifatiriza ayandi, nuko inkono ya data itavaho ipfuba kubera wowe muvandimwe. Utabikara ribi bakagukuramo bakagushyira ku ruhande kubera kuri gucumba imyotsi, bigambo byinshi cyane, ukazana mu murimo w'Imana, ukazana ibintu byo gutera rwaserera, ugasanga n'abatuje urashaka kubabuza umutekano, kiliziya ugashaka kuyihirika kubera yuko ushaka Nyagasani ntabwo azemera yuko kiliziya yirimba kubera wowe, ahubwo azagukura mujye ku ruhande. Rero twe kuba amakara acumbeka, tugire izuka ritugira abana b'Imana byuzuye, twere imbuto yacu igumeho, kugira ngo n'abandi bazayisoromeho bakomeze baryoherwe, bityo ubuzima bw'Imana bukomeze no mu bavandimwe bacu. Imana iguhe umugisha rero muvandimwe, ugira amahoro ya Kristo. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amena.